umugabo urubatse ndubatse mfite umugore. nuse ko bigaragara ko umwana wubatse igihe Umwana ni mu mutwe n'umugabo ni mu mutwe. oya ngewe ubwo mbivuze ngendeye ko nko kwisura uko umuntu aba agaragara n'iki reka mvuge ko ugaragara nk'umuntu mutoya niko navuga. Ibyo warubajije wenda uko umuntu agaragara isura ishobora kugushuka ariko buriya turi abantu bakuru cyane turubatse kandi ubuto n'ubukuru ntabwo bigaragara hano inyuma gusa. bitari ibanga ufite inyangaye mfite imyaka 28. Hello guys, welcome kwa Gukura 250. Ndagusaba nimba uri mushya kuri channel gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo tubashe kujyana. Nkuko mubize tugenda dusura abantu bagiye batandukanye ba hano mu Bushinwa, abanyarwanda, abandi banyamahanga, tuganira ku bintu bigiye bitandukanye, tubabaza ubuzima babayeho, ndetse tunavuga no kubijyanye na scholarship hano mu Bushinwa, tukareba nimba hari abanyarwanda twafasha kugira ngo baze kwiga hano mu Bushinwa. Nongera gusaba nimba uri mushya mu byukuri kuri channel kora subscribe, like, share na comment kugira ngo ayo makuru yose n'ibindi tugenda dutegura bibasha kukugeraho ku buryo bworoshye. Aka kanya rero dufite umutumirwa, ntabwo ari mushya kuri izi kamera zacu, of course navuga ko ari umusangwa, ariko hari munsi twamutume kugira ngo tubashe kuganira ibintu bigiye bitandukanye. Bidatinze rero reka tumwegere atangire of course yibwira abadukurikiye, noneho dutangire n'ikiganiro cyacu. Reka tumwegere tumuhe ikaze, tugahe ikaze wa mugabo we. Murakoze. Uri umugabo cyangwa uri umuhungu? Umugabo. Urubatse ndubatse mfite umugore. nuse ko bigaragara ko umwana wubatse igihe Umwana ni mu mutwe n'umugabo ni mu mutwe. oya ngewe ubwo mbivuze ngendeye ko nko kwisura uko umuntu aba agaragara n'iki reka mvuge ko ugaragara nk'umuntu mutoya niko navuga. Ibyo warubajije wenda uko umuntu agaragara isura ishobora kugushuka ariko buriya turi abantu bakuru cyane turubatse kandi ubuto n'ubukuru ntabwo bigaragara hano inyuma gusa. bitari ibanga ufite inyangaye mfite imyaka 28. 28 numva ni mukuru, ariko yenda nkurikije yavuze 28 yenda wasanga arashatse umwaka uje cyangwa se amaze nk'imyaka 10 ashatse nibyo. Mazuma nago ngiye kuzuza umwaka niraho sibyo. Ni topic igendanye n'ibyo ngibyo ntangiye nkubaza, kuko impamvu nyikubaje nuko mbonye wambaye impeta, kuko ndavuze se impeta byanga bikunda ashaka kuba nago nyine umwayambikanye of course. Nago wibeshye nyine afite umuntu twayambikanye. Okay, ndagira ngo tuganire bisa nk'iyo ngingo yo gushaka n'iki. Muri iyi minsi usanga abantu bagiye batandukanye bavuga se gushaka kuba umuhungu yagiriye agashaka umugore se bigenda bite, bica muri process bisaba imyaka ingaha, bisaba iki? Urumva ni ibintu abantu benshi bagiye bagenda bibaza, ariko ni byiza kuba yenda uri imbere hano tugufite kuri kamera zacu n'abadukurikisha kubasobanurira. Kurumva imyaka 28 ntago navuga ngo ni myinshi cyane, kuko hari n'abayirenza n'iki gitekerezo bataranakigira, ariko ndagira ngo wenda utangiye tubwira mbega nk'inzira wenda byagutwaye wowe kugira ngo wenda uvuga ati kanya imyaka 28 nginde umugabo ndubatse ifite umugore n'umwana, tubwiye nimba nabwo yaraje nta kibazo. Okay, murakoze. Inzira yo gushaka ibyaye byose iyanjye ntabwo ishobora gusa n'iyawe cyane n'iyundi, ariko ngiye kuva mu bwana ntabwo nigeze ntekereza kuzashaka wenda mfite imyaka myinshi cyane. Nabaraga ko ngiye nindangiza ishuri nzahita nkora ubukwe. Hari imyaka nari narasetinze ngomba kuzakoraho ubukwe, kandi imyaka nasetinze niyo nakorewe ubukwe. Gusa gukora ubukwe, gushaka umugore cyane ntago bifite connection n'imyaka, ntago bihuye cyane imyaka ntago ari cyo ntabwo nakubwira ngo nugeze ino myaka uzahita ushaka, ntabwo ari nk'itegeko. So rero inzira ngiye yanjye ntabwo ishobora kudasa n'iyawe, ariko nkurikije uko bivuze inzira byo uko abantu bagenda baca mu nzira zigiye zitandukanye, ariko byibura yenda nk'abantu reka tuvuge nkatwe mu Rwanda akenshi hari igihe tugende nko ku mategeko, uko amategeko abiteganya bavuga ngo imyaka runaka ku muhungu cyangwa umukobwa biba byemeye imbere y'amategeko ko yashaka umugabo cyangwa yashaka umugore, sibyo?
we ugendeye kuri icyo ngicyo ni mu by'ukuri ni nk'iyo myaka myiza wowe ku giti cyawe wabwira nk'umuntu akavuga ati byibura bibaye byiza byagushobokeye imyaka ntiwayirenza kubera iki? Njye impamvu nkunda kuba umuntu yashaka wenda mbyite akiri muto, ntabwo mvuze ngo akiri muto ngo afite imyaka 15 cyangwa 8 ashake, ntabwo ari byo nshatse kuvuga. Ariko njye mprefera kurenza cyane kuba umuntu yakora ubukwe akiri muto. Icyo navuga ku myaka, sinavuga imyaka ngo mvuge ngo ni imyaka yihame, ariko njye numva umuntu akoze ubukwe agatera imbere ari kumwe n'umugore wiwe akiri muto, ukazabyara ukiri muto, ukarera abana ukiri muto, ibyo ngibyo numva ari byo bifite avantage cyane kurusha wenda gushaka umugore umuntu ashaje cyane. Reka mbanze mbivuge wenda ufite imyaka 40 hejuru ya 40, ibyo ngibyo njye ntabwo nigeze mbyifuza muri njyewe. Numva njyewe ku giti cyanjye umuntu wamaze kubona ikintu gikomeye kuruta ibindi byose no kubona umuntu mukundana. Ho n'umuntu mukundana nicyo gikomeye kuruta ibindi byose. Umukobwa gukunda nawe umukunda, icyo nicyo kigoye kurusha ibindi byose. Ariko iyo umufite ishaka bireba n'ubushobozi, nimba ufite ubushobozi bushobora kugusiporta, simvuze ngo ugire ubushobozi burenze urugero, ariko kandi ubona utazicwa n'inzara, ubona umugore uzanye atazicwa n'inzara, icyo gihe nta cyakubuza kuba wakora ubukwe. Rero ibyo byose mvuze ubifite, numva ufite imyaka 27 n'8, icyo gihe umuntu aba ari mukuru, ashobora gushaka umugore. Njye niko mbyumva kuri giti cyanjye. Okay, uvuze ku bigendanye n'ubushobozi niki, hari umuntu ushaka kwibaza avuga ati se uko mfite yenda ku kazi keza, mbona amafaranga yenda mu mushahara runaka, niyo nzu nyifite yenda niyo modoka nyifite, ariko mu mutwe we yenda niwo muntu uvuga yenda bakundana kandi amukunda mubona ko amukunda ko amufite, ariko mu mutwe we akafite 35 ariko yumva ikintu cyo kuvuga ngo yashaka umugore kitaramuzamo, nk'umuntu amugira inama. Hari impamvu nyinshi zibitera. Hari impamvu nyinshi kuri njyewe nabonye wenda zikunze kubitera. Icyambere, hari ibintu biba mu bantu byo kutizerana. Ikintu cyo kutizera akavuga ati nshobora gushaka umugore akaza ari nk'ibyago kuri njyewe, icyo kikahita kimutera ubwoba bwo kuba yashaka. Ariko njye ndi umukristo, nizera Imana, ubuzima bwanjye bwose buba mu Mana. Sinshobora kuvuga ngo nakora ubukwe ntabanje gusenga Imana, ngo mbisabe Imana, mbishyira imbere y'Imana. Ariko icyo kintu cyo kuvuga ngo ntibizerana n'abakobwa b'iki gihe cyangwa se abahungu bakabashaka kuba babeshyanya hagati baryaryana, icyo kintu gituma cyane cyane benshi bashobora kudatinyuka gukora ubukwe. Ikindi nabonye wenda cyane nabivuga muri ubu buryo, hari ukuntu abantu akura atabona agaciro cyane wenda ko kubana n'umugore, kugira famille, ko kugira urugo. Noneho okay, umbabare mbivuge muri ubu buryo, hari ibintu byaje ubu ngubu, umuhungu asigaye abana n'umukobwa akumva gushaka umugore ntacyo bimutwaye, reka gumane n'uwo mukobwa. Ku mukristo nkatwe ni icyaha gikomeye ndashobora gukora mu buzima bwanjye. Niyo mpamvu njye naje gusanga hari abonzi benshi icyo gitekerezo cyo gushaka umugore ntabwo gishobora kumuzamo. Nimba azi ko abana n'undi mukobwa, ibitekerezo byo kuzana umugore yahita yumva ari ikintu kiremereye cyane, kuko nabo ngabo ntibaba baboroheye batari banubaka. Akavuga ati noneho abaye umugore wanjye bishobora kuba ibindi bibazo, nkabura inzira yo gusohoka muri aka gatego. Birumvikana uko yenda ushobora kuba yenda uri umutipe ufite yenda n'ubwo bushobozi bufite, ariko bitewe n'uko isaha igeze turi mu kinyejana cya 21, of course hari ibintu tugomba kwakira nk'uko nyine society imeze. Yenda ukaba wakubona n'umukobwa mukamwana abana, ariko mu by'ukuri navuga ngo ntibyemewe n'amategeko, mvuga ngo ko bitabyemewe n'amategeko, ariko mukabana nk'umugabo n'umugore. Ese uko biriya bintu ubona byamfekta nk'urubyiruko cyane yenda nko ku ruhande rw'abasore, reka mbivuge gutyo, kuba bafata umwanzuro wo kuvuga ngo reka none mfata umwanzuro nshaka umugore bice mu mategeko, tujye mu rusengero, nimba basenga dusezerana. Ese noneho kubera iki nimba koko yenda bisa nk'ibibagora, kuki none atafata umwanzuro wo kusezerana wundi bari kumwe? Gira nk'akantu uvugaho gato kuri ako kantu. Okay, ikintu gituma abantu babana gikomeye cyane
twirengagije imyaka, twirengagije ubushobozi, twirengagije ibiki, ugisurinyeho ni ikintu cyitwa urukundo. Urukundo rutavangiwe. Nimba ukunda umukobwa mu by'ukuri mukunda n'umutima wanjye, imyaka yanjye ikaba inyemera kuba nakora ubukwe, nta mpamvu yagakwiye gutuma nifuza kubana n'umukobwa atari umugore wanjye. Mbere na mbere nakubwiye, ndavuga nk'umukristo, nta mpamvu ibikwemera kuvuga ngo ubane n'uwo mukobwa cyangwa ubane n'uwo muhungu, ntayo bikwemerera. So kuba bitemewe n'amategeko, amategeko y'igihugu n'ababyeyi ubwabo, kuko ni abo ngabo ababikora cyane cyane abatarajya mu mico nk'iyo ngiyo cyane, kavuge nk'umunyarwanda uko mbizi iwacu mu Rwanda, ibyo bintu n'ababyeyi babifata nk'ibintu bitari byiza, byanze twita uburara. Impamvu babivuga gutyo nuko atari byiza. Nimba hari ikintu cyitwa urukundo, ni abongeye inama nabagira, nimba bakundana mu by'ukuri babona ubushobozi, bashobora gusangira kabisa n'agahiye, bashobora kubana. Nge niyo nama nabagira, bazabagira urukundo rw'ukuri hagati yabo, umuhungu akunda umukobwa by'ukuri n'umukobwa akunda umuhungu by'ukuri. Icyo gihe ni amahoro kugira ngo babane. Nyine akabazo karacyari kandi n'ubundi urumva abantu bakundanye biteye nyine n'isi tugezemo ikintu cya 21. Mu by'ukuri navuga ko barabana n'ubundi, kuko ubundi barakundana, sibyo? Bari hamwe, tubona nimba umuntu yenda yaraturutse mu cyaro akaza Kigali, kadufate ari Kigali, n'undi yatuzari bahuri Kigali, yenda bose barize bafite akazi. Ariko mu by'ukuri ko bava ngo ni inshuti, bagiye gukodesha bose, umwe kodesha, bafata umwanzuro wo kubana. Nubwo yenda atari kwa kubana kuvuga ngo yenda ngo baranza babwira ababyeyi, baranza babwiki, mu by'ukuri uko ntabwo hari kubundi kubana kurenza uko kubundi kwa gukenewe. Nibyo nakubwiye, ubundi ikintu kibiterangiye cyane ikintu gituma abo bantu babiri babana badashobora kuvuga ngo reka tuba umugabo n'umugore no biri officially, akenshi no kutizerana mba mbona birimo. Kuba avuga ati ahari naba umugore wanjye cyangwa se naba umugabo wanjye, uku kuntu wenda tubanye bizahinduka ukundi, sibyo? Nge mbona ari ikibazo kuri ibyo ngibyo. Mbona ikintu cyo kutizerana gishobora kubitera. Ariko kandi ku giti cyanjye ibyo bintu ntibyigize bimbaho ukuntu. Ntabwo numva impamvu yatuma abantu babiri, icya mbere nimba bizerana, icya kabiri bakaba bakundana mu by'ukuri, icya gatatu ubushobozi bukaba bashobora gusaranganya bakabaho mu buzima, nta kintu cyababuza kubana pe. Cyangwa yenda tugarutse kuri cyane twame tuvuga, yenda wasanga yenda barabikora n'iki ku myaka 24 babana, ariko yenda ya myaka bumva bashaka kuzabana y'ibitarajya. Aho ngaho ku giti cyanjye nk'umukristo simbishyigikira, ku giti cyanjye ntabwo mbishyigikira. Inama nabagira, gukunda ntabwo ari icyaha, ariko hari ikintu tukwiye gutandukanya. Hari urukundo, hari n'irari. Nshobora kubona umukobwa nkumva ndamukunda, nkumva twabana, ugashobora kuba watekereza ibindi birenze ibyo ngibyo. Ibyo navuze tubane, wakomeze gukoresha terme ivuga ngo tubane nk'umugabo n'umugore, ariko bitemewe. Icyo ngicyo nge ntabwo nkita ko ari urukundo cyane. Ntabwo nkita, hari igihe ushobora kuza yirari ukibwira ko umukunda, ariko uwo wakunze hari ukundi kundi utekereza. Urugero nimba ngukunze, nge mvuge nk'urugero, uwo ngiye dukundana, umugore wanjye, nge naramukundaga kandi nawe yarankundaga, numva nta kwifuza kumusiga cyangwa gutandukana nawe nicyo yifuzaga. Icyo gihe icyo duhita dukora ni ugushaka ikintu cyatuma tugirana igihango. Nge nawe twagirana igihango, nicyo cyo gukora ubukwe imbere y'abantu ndetse n'imbere y'Imana. Ibyo ngibyo Imana ibidushyigikiye, ababyeyi badushyigikiye, natwe ibyo dukora byose biba biheshejwe umugisha n'Imana. Rero n'abandi bakundanye muri ubwo buryo, nge nibyo numva byiza kurutaho. So rero iby'imyaka ntabwo byo tureba cyane. Igihe rero abonye atari yagira urukundo, nta kwitirari. Urukundo rushobora kugukurura gukora ubukwe, ariko irari ntabwo rizatuma umuntu uzabona ko ari irari cyane azakubwira ati ngewe uyu twabana, ariko ntabwo namushaka. Urukumva icyo gihe nta rukundo aba amufitiye, ni irari aba amufitiye. Aho ngaho uvuze kuri ako ngako avuga ati umuntu twakundana ariko sinamushaka, ndetse nza kuri ako kantu ukavuga ngo ni ikibazo njya nibaza, ariko nabyo bibaho pe, kuko nimba ubana n'abantu hari igihe ubibona muri sosiyete runaka hoba niyo tutavuga no mu Rwanda, ariko no mu bindi bihugu bibaho. Ugasanga umuntu nakundanye n'undi yenda barabana mu nzu nk'umugabo, bamaranye imyaka 10-20. Kuki abantu bashaka kumara imyaka 10-20 batanasezeranye bakumva ko basezerana no bigapfa? Kubera iki
ntago mba mbyumva kubera iki? Okay, ibyo bintu bikunze kuba cyane. Okay, icyo dushima Imana wenda mu Rwanda ntibyari byagera kuri urwo rwego, ariko ikintu cyica ibintu byose, mujya mumbabara njye ndi umukristo, ubuzima bwanjye bwose ni ubukristo. Igituma njye numva ibyo bintu bishobora kuba tukabana n'umukobwa tukamara imyaka 10, numva nimushaka tuzagira byandi nakubwiye byo kutizerana. Wumve umuntu mumaranye imyaka 10 akumvisha nimukora ubukwe azaguhinduka akaba mubi, ibya byose ntumwizeye, nubwo mubanye iyo myaka yose ntumwizeye. Icya kabiri kandi ntabwo wakwemeza ko ari we muntu ukunda wakwifuza kubana nawe iteka cyangwa se igihe cyose ukiri ku isi. Niyo mpamvu ikomeye ituma badashobora kuvuga ngo reka dukore ubukwe. Nibyo nakubwiye, abantu benshi bitiranya, hari irari. Okay, akenshi nk'iyo myaka nakubwiye kuva mu myaka 18, 20, 25 kuzamuka, icyo ni igihe urubyiruko ruba bereka mbyite rushyushye cyane, bafite umubiri w'abana b'abantu, ushobora kugirira ari cyane. Icyo gihe cyane cyane nibwo uzasanga abahungu abakobwa bakora ibidakwiriye cyane. Ariko cyane nakubwiye icyambere kibitera gikomeye no kutizera Imana no kuba badakijijwe, ibyo biraza. Icya kabiri, umubiri uragutegeka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muyoborwe n'umwuka wera, ubwo mutazakora ibyo kamere ishaka. Ariko abo ngabo kuko umwuka wera atarabayobora, kamere irakuyobora ikakujyana muri byinshi, yarangiza akakwereka ko uriya ntimushobora kuzabana. Icyambere muamura, icyambere ni ukwizerana. Icya kabiri n'urukundo, ntabwo wanyemeza ko ari we muntu ukunda. Uremeza ko urukundo rutaba ruhari kandi nenda babana muzo kamara imyaka 20 n'iki ntago bakundana? Sinarwita urukundo. Nakubwiye nabanje kuvuga ikintu witaranye urukundo, nako utandukanye urukundo n'irari. Ari nshobora kuvuga ngo nkundu no mukobwa, ariko wenda mwamara kubana kangahe ukumva ntukeneye no kumubona mu maso. Baragenda numva nk'irari nk'akantu wenda ushaka kubona umukobwa inda genda ukamukunda nk'igero runaka nk'amezi 3 bikabita birangira, ariko se nk'ibintu bya baye imyaka 5 ngahe bari kirira buriya naryitira riteka ryose, kubera ko umubiri wawe niwe umukeneye, ariko umutima wawe ntago wari wakira kuba wabana nawe byiteka. Urukundo rwo ruzabigusaba, urukundo ruzabigusaba ku manywa na nijoro. Ikintu uzagira ubwoba biteka, aho kugira ngo ntinye kuzabana nawe ngo azambera umuntu mubi, umugore mubi cyangwa se umuntu uzakumvikana. Urukundo rwo ruzakwereka ko ari we wenyine mushobora kuzabana mukumvikana mukuzuzanya. Iyo ari urukundo rw'ukuri rutabeshya kandi rushyigikiwe n'Imana, icyo gihe nta kintu na kimwe cyakubuza, ahubwo urwana n'ikintu cyatuma udatandukana nawe. Icyo nicyo twita urukundo nyarukundo. Mu bijyanye na hagati y'abasore abakobwa yenda bageze muri icyo gihe cyo kuba batekereza mvuge ngo kuba bashinga urugo, sibyo akenshi bikunda kugorana nko kuba reka mvuge nko kuba abasore nicyo nagarutseho cyane. Usanga nk'umuntu avuga ati yenda njyewe ningira imyaka runaka, agahisetinga akavuga ati ningira imyaka runaka byanga bikunda nzashaka umugore, sibyo ano iyo myaka yagera yareba yenda ahantu tuvuga nimba yasima intera y'imyaka 5, yareba hari uko bigenda bihinduka, uko bigenda ubuzima, uko bigenda habati wapi reka nshyira imindi 5, urukumva akayishyiramo. Kandi mu by'ukuri nategeze yuko ya myaka ari magenda ashyiramo na yenda nuko yenda utavuze tume tugane nutavuze ngo imyaka yo gushaka ni iyihe, ariko byanga bikunda ya myaka avuze ngo uyise ko umuntu yenda yaba kuze cyane imyaka 40 aho magenda yisata niko navuga. None muri cyagiye yajya gira kuri ya myaka gasanga mu by'ukuri nibwo avuze ati uziko nkeneye umuryango, sibyo none ahangaha nagira nkubaze mu by'ukuri ni izihe nyungu cyangwa se nk'umuntu wagina amavati bya byiza ubonye amahirwe shaka hakiri kare nk'ibintu byiza ubona ko kuko ngenda ngurikije ko wabivuze wowe byanga bikunda washatse akirika niko nabivuga nk'inyungu bona ibintu ni byiza ku buryo n'ugukurikiye afite n'ubwo bushobozi yenda yikirirwa avuga ngo reka ngire 40 ngo muri kwiga kandi akakanye afite ubushobozi bwabikora. Ikintu cyane nabanza kubwira ntago nashatse kare, nashakiye igihe. Okay, nashakiye igihe kubera iki nakubwiye ikintu cyambere nabanje kugira umuntu nkunda nawe ankunda, ndanamusuje yitwa Pendo Jolie. Pendo Jolie
baragushobora cyane. Ndamukunda nawe ndabizi ko ankunda, icyo nicyo kintu cyane mbere mpa agaciro cyane. Ikintu cya kabiri ni ubushobozi. Okay, sinavuga ngo ndarenze, sinkubwira ngo mfite ama etage ngana gute, ariko kondi turahagijwe, njye n'umugore tumeze neza, nta kintu mbura. Ashaka ko ni mukire bise. Okay, uko mbayeho Imana ndabishimiye, ishijwe hejuru. Akamaro ko gushaka, reka mbyite hakiri kare utatinze gushakira igihe. Icyambere ni ibintu biragufasha, icyambere uhita uba umugabo mu mutwe. Ataruvuga ngo wabihinze wabyishatsemo cyane, ntago umenye ukuntu nyine uhise uhinduka, kubera ko inshingano ziba zabaye nyinshi, ibitekerezo bikaba ukundi. Icyo ndakibona cyane. Icya kabiri, uhita uba umuntu uri responsable. Iyo turi abasore nyine tugenda hirya no hino, umuntu bya bindi twita ngo kuryoshya, hari ibyo utangiye kubona bifite agaciro gakeya, ukabona ugatangira kumenya iby'ingenzi, uvuga ngo iki kintu nicyo ngomba gushyiramo imbaraga, ukaba responsable. Umuryango uhita uba responsable, muri societe ukaba responsable. Ikindi, iyo umuntu azi ko ari umugabo, hari iby'ubwana aba aretse. Ikindi nabonye, okay, reka mvuge urugero nk'imyitwarire. Okay, njye ku giti cyanjye wenda nk'abanzi, uko wenda nitwaraga nkiri umusore, ibyo ari byo byose baritegereje bashaka kubona hari akantu kahindutse. Ntabwo ngiye nshaka kubibona ngo mvuge ni iki niki, ariko barambonye ushaka ko n'imyitwarire yarahindutse ukuntu uhita ubona umuntu nyine aba umugabo, ibintu nk'ibi. Ikindi ibintu byo gusesagura mu buzima, uhita utangiraho gutekereza ejo hazaza, utekereje ejo hazaza. Ikindi ntabwo witekerezaho, witekerezaho gusa wenyine, ntekereza umugore ndetse n'abana n'ejo hazaza. Ibyo ngibyo mbitangiye hakiri kare, bituma ntangira gukora hakiri kare. Abizi ko uyu muntu iyo akiri umusore nibwo ashobora gukoresha imbaraga, nimba ari imbaraga cyangwa gushakashaka cyane, icyo gihe bishaka kumworohera. Uvuge nimba utangiye gushaka wenda ubushobozi ufite imyaka 40, ndabizi cyane experience, ndabizi hari benshi nzi muri iyi myaka atinya gushaka, ibyo abonye byose agenda bisesagura. Ariko nimba ntangiye ngiye gushyira ubushobozi mfite aka kanya hakiri kare, nzageza iyo myaka 40 niba ashaka gushakamo mfite ubushobozi, iwe byagora kuba yaba afite. Simvuze ko ari bose, ariko benshi muri bo, kubera ko ndabizi ino myaka ni imyaka yoroheye umuntu gukora ibyo twita kuryoshya, bimwe bitari n'ingenzi. Ariko iyo ushatse kare, nabonye bifite inyungu nyinshi cyane. Umbabarire kuri aka kantu yenda kuvuga ngo gushakira igihe niko babyise, ariko reka njye mbyite gushaka kare, kubera ko ngiye ngubu mbaneye abana byibura imyaka 30 hejuru kuzamura, niko mba mbitekereza, sibyo? Yenda nta wamenya bishobora no kuba munsi, ariko uko mbitekereza imyaka kuzamura, sibyo? Ndiko mba mbitekereza. Noneho byibura kuko mba mvuga ngo iyo waje munsi ya 30 uba washatse hakiri kare. Reka ngo byibura iyo washatse hakiri kare, hari nk'ibintu bibi wahura nabyo cyangwa se ingaruka mbi wahura nazo kubera ko wafashe byibura wavuze ngo washatse hakiri kare. Ikintu cya mbere nakubwira, okay, nkuko izindi project zose zigenda cyangwa se indi mishinga yose igenda, ingorane nakubwira ibanza nko kugora, kuvuga ngo mugiye kubana n'umuntu muzabana byiteka. Nk'umukristo ntabwo nagira igitekerezo cya divorce, ntabwo bishobora kunzamo, ntibishoboka. Uko byagenda kose, Imana yo mu ijuru irinze njye, irinze umuryango. Wowe kuri divorce ntibishoboka, atari ukubera ko ntababara nk'undi bababaje wenda akifuza divorce, ahubwo kubera ko ndi umukristo, nshobora kwihangana umugore. Nawe ndabizi Imana yangiriye neza, nshaka umugore w'umukristo, ni umukristo cyane, n'umusenzi cyane. Nawe icyo gitekerezo nticyamuzaho. Icyo cyakugana tuzakaganira ubutaha nta kibazo, ibaye topic ubutaha tuzayibona nta kibazo. Ariko ikintu gikunze kugora cyane nk'umuntu mushyashya nyine mu mushinga runaka ni experience ishobora kukugora,
kubera ko aribwo bugitangira ariko gake gake bigenda biza. Ikindi gikunze kugora umuntu muri iki gihe ibintu byaje by'iterambere, hari ukuntu abantu basigaye baba ba nyamwigendaho. Ubundi iyo umuntu ashatse wenda umugore aba agiye hagati y'imiryango ibiri, uvuga ngo simba ndi uw'umuryango w'iwacu gusa, mba ndi n'uw'umuryango w'iwacu iwabo umugore. Aho ngaho cyane cyane bikunze guteza ikibazo ku bantu bakunze gushaka wenda ako kanya, iyo atari umuntu ukuze ufungutse mu mutwe wabitekereje cyane, akumva ko ikimureba ari umugore we ndetse wenda n'iwabo aho umuhungu avuka, ariko ntatekereze ko iwabo umukobwa ari iwabo naho. Icyo nacyo gishobora kuba ikibazo. Ibyo ngibyo bamwe babyita ko ari ingaruka, bati ngiye kwikorera imiryango ibiri ndetse n'umuryango wanjye, ati ibyo sinabishobora. Ibyo nabyo babishyira mu bintu wenda ngo bigoye, ariko ngewe kuko uba uri umwana w'umuryango iwabo umukobwa, uba wungutse njye simbibona nk'ingorane ahubwo mbibona nk'inyungu, kuko imbaraga zanjye ziba ziri kwiyongera. Icyo ntishoboje ku giti cyanjye n'umugore, iwabo baramfasha n'iwacu baradufasha. Ni byiza cyane. Urumva ko gushakana, reka mbivuge ngomeze mbivuge, gushaka hakiri kare, reka mbivuge nkoresha iyo mvugo, bifite ingaruka navuga ngo nziza cyane, ariko harimo na nkeya yenda ushobora gukeka ko ari mbi, ariko mu by'ukuri ntabwo zari mbi, yenda biba ari nk'experience nk'uko uko bivuze. Ikintu nakubwira aka kantu mugafasha cyane ukumve cyane, ingaruka yo kuba umusiribateri gutya nizo nyinshi cyane mbi, uri kumva, nizo nyinshi cyane mbi. Ariko izo gushaka mu gihe ufite ubushobozi, ikintu kiba utazigera ukora inshuti yanjye kugira, ntuzashaka umuntu mudakundana, ntuzashaka umuntu udakunda n'abagukunda. Hari ibintu byateye ubu ngubu, asigaye tuvuge uri hanze akagukunda kubera ko uri hanze. Iryo ni ikosa rikomeye cyane, ntuzigere ukora iryo kosa. Uzamukunda uzi ko agukunda nawe agukunda, nawe umukunda. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo ushatse kuvuga ni ukuvuga ngo byibura ubusiribateri, kuba yenda uri aho ngaho uri umusore nta mugore ufite, ariko yenda ariko si ko harabigera, ariko iyo myaka bumva bashaka kurongora batarabigera, urumva hari ikibazo biba bidoteye. Sinza kubyita ikibazo, ariko inshuti yanjye reka nkubwire, nimba hari ikintu nabonye, ni experience maze kugira, ntabwo iraba nyinshi. Nababwiye ko maze umwaka umwe nawe utaruzura neza nkoze ubukwe, ariko nimba hari ikintu cyiza kibaho ni ugushaka umugore ugashaka neza, biruta ubusiribateri, biruta kandi no kuba ngaho utekereza nimba ngize amahirwe ngashaka neza nkiri muto, nzabaho nishimye. Uranzi cyane ngumana ibyishimo kurusha. Ibyo nishimaga kuva kera, ariko ubu ngubu Imana yayumvishe isengesho ryanjye mu rugo rwiza, ngira ibyishimo biruta ibyo nagiraga ndi umusiribateri, kubera ko mfite umuntu unyuzuza, ni umufasha. Aho nishobozaga, aho nagiraga ikibazo kikangora, umufasha wanjye aba ahari. Tugenda tugana ku musozo, gira icyo ubwira abantu bagukurikiye, ari wa muntu wategerezaga ko yenda gushaka umugore, kugira famiye, yenda bisaba imyaka myinshi, bisaba experience, kubanza ukagira experience. Gira icyo umubwira yenda nko mu bintu bitatu yakurikiza b'ingenzi kugira ngo abashe kuba yenda yabona yenda uwo mugore mwiza, ibyo yagenderaho. Tugenda dusoza. Ikintu cya mbere nshyira imbere kuruta ibindi byose, nshyira imbere gusenga. Impamvu mvuga gusenga ni uko inzira zacu zose nidushyira Imana imbere, imigambi yacu yose izasohoza. Nushyira Imana imbere, izagushoboza guhitamo neza umugore ugukwiriye, muzumvikana mukabana neza, n'ibi ngibi biri gutera bya divorce ntibibe. Icyo ni icya mbere, gusenga. Icya kabiri, uzirinde guhubuka uhitamo uwo muzabana, uzabyirinde. Nakunze kubivuga, uzakunda umuntu uzi ko agukunda, agukunze ukuri, atagukundiye ibyo ufite aho uri cyangwa n'ikindi, azagukunde bivuye ku mutima. Urabibona iyo umuntu agukunda. Urukundo rw'ukuri nabivuze, bitari byandi byirari. Dushaka kubana icyumweru kimwe nkumva sinkifuza nuko witwa kuri umugore wanjye. Icyanyuma numva ni ubushobozi. Sinakubwira ngo uzazane umuntu udafite ubushobozi, sinkubwiye ngo uzaba ufite ibya mirenge, ariko uzaba ufite ibizagutunga bigatunga n'urugo
ndetse nibaruka n'umwana ntazagire ikibazo wenda cy'imibereho. Ibyo bitatu nibyo nakugira inama. Murakoze. Okay, murakoze cyane ko muje kudukurikira. Twari twakiriye kuri kamera zacu ni umusangwa Rwanda kize Marite. Ndakeka tuzakomeza dukorana n'ibindi biganiro bijyanye no kwigisha abantu bijyanye niyobokamana. Of course ko mwabonye ko twagiye dutangira ikiganiro kijyanye no kizajya gica rimwe mu cyumweru, ni ku munsi wo cyumweru kizajya gica hano kugira ngo tubashe kubana muri byose. Kandi nkwibutsa nimba iri mushya kuri Cobra 250 gukora subscribe, like, share na comment. Kandi nawe wayikoze ngomeza kugushimira cyane. Thank you very much. Murakoze.